Krista, kuzwa abavandimwe nagira ngo tugaruke kuri mama Teresa Kamugisha. Kubera ko uyu mubyeyi kugumya ku soma imwerekeyeho ariko no guhabwa ubutumwa bumwe na bumwe ku babanye nawe bituma ndushaho kumukunda akarushaho no kumva ko rwose dufite umutagatifu twagombaga gukora ku buryo amenyekana kurusha uko azwi n'abenebikira bakamusangiza indi miryango yose. Tukaba tumwiyambaza nk'umutagatifu kuko mu bigaragara rwose yabaye mu buzima butangaje. Mu kiganiro mperutse gukora kuri mutagatifu Brigitte wo muri Suwede, hari umukristo wahise yandikira arambwira ati ese ko ngenda mbona abenshi mu bashinze imiryango y'abihaye Imana burya bwose bari abantu b'abamama bafite abana abandi bakaba bihaye Imana. Ese n'iwacu birashoboka ko umuntu ashobora kwiha Imana kandi yari yarashatse? Birashoboka cyane rwose mbereho, kubera ko ndi bubigereho mu kanya, kubera ko umwamikazi Gicanda yashatse kujya mu bihaye Imana ariko mama Tereza amubwira ko ari kure akabona ibyo kwiha Imana atari ibye. Byatangiye bite rero? Bamenyanye bate? Bakundanye bate? Yamubaye hafi gute? Ese yamuhanuriye iki n'iki? Reka nongere nibutse abatakurikiye ibiganiro bya mbere ko bashobora kubisanga kuri uru rubuga rwanjye, ariko nkongiye kongeraho iki kintu gikomeye kuko byanakiriziyeho u Rwanda uko yagendaga ikura. Mu gihumbi kimwe magana cyenda na 50 Kiliziya y'u Rwanda yakoze yubile y'imyaka 50 yari imaze itangiye mu gihugu. Ubwo umwami Rudahigwa yari amaze imyaka 3 ari umukristo. Ubwo abatware benshi baramaze kubatizwa, mu by'ukuri bavuga ko bari abakristo. Noneho muri myaka 50 izo Rwanda igaragaza ko imaze kugira intambwe, imaze kugeraho, imaze gukura. Noneho ubwo rero hari mu gihe cy'impinduka, kurya ntabigenda byonyine cyangwa ibintu bize byidumbuza aho ngaho. Ku isi hose barimo bavuga ibijyana n'uko Afurika igomba kwigenga, ibijyana no guca ubukoloni, ibijyana no gukora ku buryo Abanyafurika biyobora. Noneho ubwo hamaze kuba abapadiri b'abirabura, hari hakenewe kubona umusenyeri w'umwirabura, umwepisikopi w'umwirabura, bigaragaza nyine ko ibintu bigenda bihabwa bene byo b'abirabura. Buriya nta kigenda cyonyine, ibintu byose baba barabipanze tukaba tubona biza ariko bifite aho byateguriwe. Muri mutaba na kabiri rero umusenyeri wa mbere w'umunyarwanda araboneka, umwepisikopi wa mbere uwo nta wundi nyine na Aloyizi Bigirumwami. Amaze guhabwa ubwepisikopi nk'umunyarwanda w'umusaseridoti, ya miryango nayo y'abafurere b'abayozefiti n'imiryango y'abenebikira yari yarashinzwe na musenyeri Hiriti mbere igahabwa umurongo na musenyeri Klase. Iyo miryango nayo igomba kumva ko igihe kigeze kugira ngo ishobore kuza kugera ubwo mbese bayirekurira ubwigenge. Nuko navuga ubwo abazungu nyine abapadiri bera bashakiraho mu bafurere b'abayozefiti mu bene bikira. Naho rero nibwo batoye mama Teresa Kamugisha 1953 aba umubikira wa mbere w'umunyarwandakazi ugiye kuyobora umuryango mu by'ukuri kugeza kuri uwo munota wari uyobowe n'abazungu. 1958 yongera gutorwa ubwa kabiri akora manda ze zombi azirangije, bamuha izina rya mama nyakubahwa ari naryo n'uyu munsi nyine akugwaho. Hari abantu benshi babanye nawe bagiye batanga ubuhamya bwo bwandikwa mu bitabo binyuranye, ariko uyu munsi nashimishijwe cyane n'ubuhamya yatangiweho cyangwa yatanzweho n'umwamikazi Rosaria Gicanda nyakwigendera wishwe muri Jenoside yakorewe Abatutsi. Impamvu ubuhamya bwanshimishije ni uko busa nk'ubucomekana bwa bundi nyine navugaga ku bya mutagatifu Brigitte, uburyo umuntu ashobora kugira kuba umujyanama w'abantu bakomeye
ukabagira inama ku buryo bwa roho, noneho ukanabafasha no kubaho nk'abayobozi ariko bubaha abo bashinzwe. Wari umurava mutagatifu wa Burigita, ariko na Mama Tereza Kamugisha yarawukoze kwa Rozariya Gicanda, umwamikazi w'u Rwanda. Ngo mu ntangiriro Rozariya Gicanda yabonaga Mama Tereza ari umuntu umusumbye cyane, ubona ari umuntu wibereye mu Mana, kuko yari umuntu ukunda gusenga, akaba n'umuntu ukunda gusiba. Yagiraga ubuzima butashamaje cyane, we na nzabigarukaho kubera ko ubuzima bwe ntabwo bwari bukomeye cyane ngo afite imbaraga zidasanzwe, ariko nyamara mu ntege yari afite yakoraga ibikorwa bitangaje, kubera ko yumvaga atari we ubikora, yumvaga ko byose bikorwa n'Imana. Mu byo rero yamuhishuriye bitangaje ngomba kuvugaho, icya mbere kandi gikomeye ni uko yamwigishije kwiyambaza abatagatifu. Ntumbwira ati mwebwe abantu b'abategetsi cyangwa se we nk'umubyeyi, ni byiza kugira abatagatifu wiyambaza bazajya bakuvuganira imbere y'Imana. Ntumva, yari amaze kuba umukristo nyine Rosaria, noneho icyari cyakurikiyeho kuvuga ngo mbese mbe umukristo gute? Avuga rero ko yamwigishije kuba umukristo, amutoza gusenga, amutoza gukunda Imana, ariko by'umwihariko aza no kumutoza nyine gukunda abatagatifu. Bamubwira ati ugomba gushaka nibura umwe uzajya ushinga ibintu byawe byose mu buzima bwawe bwa buri munsi. Ubwo rero ngo amaze kuzirikana igihe kirekire, umwamikazi ahitamo Yozefu umutagatifu, akavuga ati nubwo Yozefu umutagatifu ari we ngiye kuragiza ibyanjye, kubera ko n'Imana yaramwizeye, umushinga w'i Nazareti muvangura n'ibyanjye byose, niwe ngiye kubirekurira. Yozefu umutagatifu rero ahinduka umutagatifu w'umurinzi wa umwamikazi Rozariya Gicanda. Ariko hari n'ibindi yabajije rero yagiye amuhishurira. Ngo yaje kumuhishurira uburyo umwami Rudahigwa azapfa, kandi Tereza Kamugisha akongeraho rwose ko azicwa. Ambwira muri aya magambo ati nabonye umwami hari ahantu yazindukiye kandi mutari kumwe, ahagira ibyago baramwica, hanyuma ugenda utabaye ugiye kureba umurambo. Hari kubimubwira muri za 55, 56 ngo mbere rwose yuko biriya biba. Ariko Rozariya yindi icyo yakoraga ni ukubisengera, ni ukubisengera ngo kubera ko na nyuma y'aho ngaho na we ubwe ngo yabaye nk'ubirota, noneho ngo arota ari Padiri Alegisi Kagame, waje kwa Musenyeri Alegisi Kagame ari buje kumubikira amubwira ko umugabo we yapfuye kandi ko yapfuye batari kumwe. Kubera ngo ayo magambo umwamikazi yabwiwe na Mama Tereza Kamugisha ntabwo yashobora kuyibagirwa, na nyuma igihe atanga ubu buhamya umugabo yari yaramaze gutanga, ariko ntabwo yari akibyuka nk'aho byabaye uwo munsi. Mama Tereza Kamugisha kandi ngo yamuganirizaga uburyo abona roho zo mu purigatori. Roho zo mu purigatori ngo hari ahantu yazibonaga, aho yazibonaga ngo hari hafi ya y'urugo rukuru nyine, ngo hafi y'ahari ekonoma, ahantu ngo hakaba hari indabo, noneho ngo yakunda kuhanyura. Mama Tereza yahanyura bakumva hari nk'abantu bari kuzunguza imyenda cyane kandi ku buryo bukomeye, ngo akaba agomba guhagarara agakebuka akareba abari bo. Ayo ni amagambo yabwiraga umwamikazi Gicanda. Noneho ngo akabona nk'abapadiri bapfuye, akabona nk'ababikira bapfuye, ndetse hakaba n'ubwo abona n'abalayiki bamwe na bamwe bapfuye.
bakayibona ku manywa, nijoro akaba agomba kubasabira, cyane cyane ko babaga bafite n'ubutumwa bamuhaye. Ibi ngibi ku batamenyereye bya Kiliziya Gatolika bishobora kubatungura, kuko ukwemera Rozo mu Purigatori ni ukwemera navuga nti k'umwihariko muri Kiliziya Gatolika. Abaprotestanti muri rusange ntabwo babyemera, abakristo ortodogisi ntabwo bemera Purigatori, ariko basabira abapfuye. Ni ukuvuga ngo niba rero kwezi ryo gusabira abapfuye, hari ukuntu uri kwemera nyine ko abo bantu bariho ubundi buryo cyangwa batari bagera aho bagomba kujya. Muri Kiliziya Gatolika twemera ko hari ibihe bibiri nyuma yo gupfa bihoraho. Ibyo bihe bihoraho hari bizanahoraho iteka ryose. Hari ijuru, hakaba n'umuriro utazima. Hagati yabyo byombi hari igihe cyitwa Purigatori kitazahoraho, ijuru n'isi nibirangira, ariko kikabaho ari cya gihe cy'uko umuntu ashobora kuva muri iyi si kuko afite ibyiza byinshi bimuranga, ariko afite n'umwanda muto cyangwa uko ungana kose agomba kubanza gusukurwa. Mu kumusukura bikaba nyine nko kumwomora, wa muriro wavuga umuriro wo mu Purigatori ni uwo komora, ukuraho uwo mwanda wose, noneho bigatuma wa wundi wari ufite umwanda ashobora kugira imbere y'Imana koko ari mwiza, koko ari nta mwanda wundi afite, ari nta busembwa wundi afite. Uko kwemera kukaba tuwukomora cyane cyane mu muco w'Abayahudi. Mu gitabo cy'Amakabe umutwe wa kabiri mirongo cumi na kwiza kurongo umutwe wa kabiri cumi na kabiri na ku gitabo cya kabiri cy'Amakabe umutwe wa cumi na kabiri mirongo na gatandatu batubwira uburyo Abayahudi bari bagiye ku rugamba bararwana, noneho bagira abo bikingiye mu mahanga, nyuma baza kubakuraho iminyago barayizana, ariko baza gusanga no mu babo bishwe harimo benshi bapfanye ibyo ibisahurano by'abanyamahanga, cyane cyane ibigirwamana byabo. Noneho Yuda akaba amaze kubona ibintu bikomeye, afata amafeza n'ibiki abyohereza i Yerusalemu kugira ngo bature ibitambo byo gusabira abo bantu babo bapfuye, kugira ngo icyo cyaha bakoze cyo gusahura iby'abandi, cyane cyane ibigirwamana, Imana ikibahanagureho kugira ngo bashobore kugera muri bwa buzima bw'iteka. Ibyo rero byo gutangira gusabira nyine abapfuye niho ukwemera muri Purigatori gushingira. Ni uko imbere y'Imana ntabwo ushobora kuhagera adafite, ushobora kuhagera afite umwanda uwo ari wo wose, naho kaba ari agatashe gato ntabwo uzagera imbere y'Imana. Ariko njye nabyo twisuzumye tubona nyine tutari abatagatifu abera rwose, tutari intungane rwose, yego ni umuntu ushobora kwihenda, ariko iyo wisuzumye uravuga uti uyu munsi ngiye nubwo nemera Imana wenda nkaba kubw'impuhwe zayo hari ibyiza impa kugeraho, ko ndi kumva hari ibindi ngomba kubanza gusukurwaho. Hari rero abagira amahirwe nyine bakaba muri iyi si nta mwanda, cyangwa se akitwa azira ukwemera mu martiri, abo ngabo nta kundi nyine bahita bajya imbere y'Imana. Ariko muri Kiliziya twemera ko nyine hari roho nyinshi zica mu isukuriro, nicyo bita Purigatori. Umaze kubabwira ko ari umuco w'Abayahudi wari usanzweho, ariko na Paul Mutatu afite ukuntu abinyereraho, ubwo kubera ko byari ibintu bisanzwe, hari ibintu batatindagaho cyane cyane mu muco w'Abayahudi. Mu banditsi ba Bibiliya nibwo muzabona hari ibyo badatindaho nyine, nk'iyo bajya kuvuga ku migenzo imwe n'imwe basanga abanyereraho, kuko bavuga ati niko bisanzwe n'ibimenyerewe. Byari bimenyerewe ko abantu basabira ababo bapfuye. Paul Mutagatifu afite akantu atubwira ngo imbarambe yandikiye Abanyakorinto umutwe wa cumi na gatanu mirongo makumyabiri n'icyenda, arimo avuga uburyo Kristo ari muzima, ko yazutse, kandi ko natwe nituva muri iyi si tuzajya aho ari. Hanyuma akavuga rero muri uwo murongo ati niba Kristo atarazutse, ababatirizwa abapfuye baba bari guta igihe.
bari guta igihe kuko kwatirizwa abapfuye ni uko bemera ko abo ngabo bapfuye bazazuka. Uwo mugenzi rero wo kwatirizwa abapfuye uvugwaho byinshi cyane, ndetse nagiye kuvuga ngo utuma hameneka ama nyandiko nyinshi zandikwa, bavuga bati ntawe yavugaga ni bariya ni bariya. Ariko Kiliziya isa nk'idufasha kumva ko uwo muhango wo kwatirizwa abapfuye ni kwa kundi umuntu ashobora gupfa atarabatizwa, wenda ari umwigishwa cyangwa se umuryango we baramaze kuba abakristo, bavuga bati noneho n'uwo bwose apfuye atabatijwe reka basi tumubatize, n'uwo bwose yamaze gufata umusabiri kugira ngo ingabire ya batisimu imugereho. Kuvuga ngo icyo bemeraga nyine ni uko bumvaga ko uwamaze kuva muri uwo buzima niba adatunganye ariko yarakundaga Imana kandi ayemera, ariko cyane cyane yizeye impuhwe z'Imana ko nta kuntu uwo muntu atasukurwa. Iyo ni purigatorio. Kuki mbitinzeho? Nandi kuba nyine ko Mama Teresa Kamugisha yabiganiragaho cyane n'umwamikazi Rosaliya Gicanda, amubwira ati njya mbona roho zo mu purigatori ziza kumbwira ngo nzisabiye. Ariko yabibwiraga n'ababikira ati musabe roho zo mu purigatori. Noneho nijoro akagira ukuntu nyine asenga agasaba kugira ngo izo roho zo mu purigatori zigere mu ngoma y'ijuru. Hari aho wenda wakwifuza ko uzaza kukubwira nyuma uko byagenze, uzaza ko byagenze ariko akenshi iyo zimaze kugera mu ijuru, roho zo mu purigatori na roho zo mu ijuru n'ibyo zikora byose biba zihawe uburenganzira n'Imana, ntabwo ari ibintu bishobora kwikora gutyo gusa. Uyu rero wa Mama Teresa Kamugisha ngo yakundaga no kuganira n'umwamikazi Gicanda ibijyanye n'umuryango wabo. Rero ni umuryango wabo uzababara, umuryango wabo uzatotezwa, akaba umuryango wabo uzagira ibibazo. Ariko icyo gihe ntabwo byahitaga byumvikana. Noneho akanamubwira ukuntu abona hari ibintu bibi bigiye kuba, kuko yabona ngo ari kugenda mu miriro, ngo aca mu maraso, aca mu biki n'ibiki, ariko ntiyumve ibyo ari byo, ntiyumve ibyo ari byo. Noneho ariko nyuma nyine 59 igihe kigeze bibaye baravuga bati burya bwose ibyo we yerekwaga ni ibi ngibi nyine turimo ducamo. Namuganirije ku rukundo rwa Bikira Mariya anamuhishurira ko yahawe ishapule y'ububabare ndetse anayimwigisha, kuvuga ngo abo bantu koko barabanaga cyane pe, arayimwigisha ayimuca kandi arayimwigisha, ariko ngo akivovotera ko ababikira batayikunda. Noneho akavuga ati ntacyo, nibashaka bazayihorere. Atariko ubwo ni na nyuma rwose yari amaze gusezera ku buyobozi bw'umuryango, atariko Bikira Mariya ubwe aza kuyibigishiriza. Vuga ati ese ubwo bizagenda bite? Akavuga ati igihe kizagera babone ko ari ngombwa, babone ko ari ngombwa ko bayivuga. Kwa ngo ni ibiganiro ubushye navuzeho, ariko urumva nyine ubu ni ubuhamya naho bw'undi muntu yabyibwiriye utari no muri barya bikira babanaga, ahubwo umuntu hanze ya kominote, n'ubwo bwose yari umuntu wakundaga nyine Imana agakunda n'ab'Imana cyane cyane agakunda abihaye Imana. Aho ngiye gusoreza rero kuri iki kiganiro wakundaga kugirana n'uyu mwamikazi, naho umwamikazi umugabo w'urudahigwa amaze gutanga yagize igitekerezo cyo kujya kwiha Imana. Umwe navaga rero biriya bya mutagatifu Brigita bamaze gupfakara, noneho akajya kwihima agashinga n'imiryango y'abihaye Imana ndetse akaza kuba n'i Roma kugeza igihe ahapfiriye ari mu muryango yashinze, noneho umurambo we ugatwarwa n'abana be muri Suwede gushyingurwayo. Mbivuze rero kubera nk'inkekozo nahawe, ariko no kumvisha ko icyo gitekerezo uramutse ugifite rwose kirashoboka, ntabwo ari ibidashoboka, ahubwo ikibazo ni uko Abanyarwanda n'Abanyafurika muri rusange hari ibintu badatekereza bumva atari ibyabo, bakaba baziho kwiha Imana ugomba kuba uri umwari w'isugi winjira mu muryango, naho kuvuga ngo umuntu yabyaye abana nyuma ajya mu babikira hari uri kumva nyine atari ibintu byacu kuko
niko twabimenyerejwe. Abahuzanye imiryango y'abihaye Imana baje bashakisha abari, ntabwo baje bashakisha abapfakazi cyangwa se abagore bafite abana bakuru. Ariko mu bihugu by'abazungu ni ibintu bimenyereye, ni ibintu bisanzwe bibaho. Umwamikazi icyo gitekerezo yarakigize, arakigira ku buryo bukomeye cyane. Noneho abivuganaho na Mama Teresa Kamugisha. Mama Teresa Kamugisha amaze kubyumva aravuga ati, umva, reka dukore noveni tubisengere igihe cy'iminsi 9. Nuko barasenga, barangije aramubwira ati, yewe gahunda ibyo kwiha Imana byawe bitarimo. Nuko bamaze iminsi 9 basenga, kandi yamweretse rwose ko abyifuza pe. Arambwira ati, nabyo kwiha Imana byawe bitarimo, ahubwo ushobora kuba ugifite agahinda kenshi ko kuba nyine warapfakaye. Icyakora umwamikazi ngo arahatiriza, njyewe numva rwose ngomba kujya kwiha Imana. Nahubwo ati, nubwo ntabibona ariko ukaba ubishaka, wenda wasanga Imana ifite inzira izabinyuzamo. Ubwo koko arabikomeraho, baza kubona n'umuryango ashobora kwinjiramo witwa ngo Recherche Annuelle de Saint Augustin, babikira babaga ikaduha, noneho ngo niba bagomba kwinjiramo, baraganira baranabyemera, ariko bigahora bisa nk'ibikererezwa, biza kurangira nyine bitabaye. Umwamikazi we yahise yumva ko ibyo Mama Tereza yari yamubwiye byari ukuri, ko ahubwo rewe nabaye nk'unangira umutima akavuga ati, hagumye mpake, ndumva ashaka kujya kwiha Imana, ariko birangira nyine yihaye Imana ku bundi buryo. Kuvuga ngo yihaye Imana mu kwitangira abantu, mu kuba mu rugo rwe, yihaye Imana mu gukomera ku isengesho no kuba intangarugero mu buzima bwa Gikristo. Ubwo rero kugira ngo mbereke uburyo Mama Teresa Kamugisha yabanye n'abayobozi benshi, wenda tuzabigarukaho ubutaha, yabanye n'abayobozi benshi, abantu n'abategetsi benshi, kandi bose bakabana neza. Urugero rufatika ku buryo bw'ubukristu ni ibi biganiro mvamutima yagiranaga na mama nako na n'umwamikazi Rosaliya Gicanda. Utwumvisha rero nyine ko burya wa wundi Mama Teresa Kamugisha ntabwo ari ababikira bonyine gusa bazi ibye, ahubwo n'abantu bo hanze benshi bagiye bakurikirana nyine ubwo buzima bwe, ku buryo hari benshi cyane bafite ubuhamya bashobora gutanga. Ni uko hari ubuguha nyine ukumva butabufatika kuko wenda nta handi wabubonye cyangwa nta handi wabwumvise, ariko hari benshi bagiye bampa ubuhamya, abagiye babaho yari ari, ababo yagaburiraga, bagira gute na gute, ukagenda wumva rwose ari ibintu bishimishije. Izo nkuru zose abazazikusanyiriza hamwe zaba ubuhamya buremereye cyane, bugaragaza ko uyu mubyeyi watubayemo kandi ubu ngubu turimo ari umutagatifu uri imbere y'Imana. Ni isomo rero kuri twebwe, ariko ni ibintu byiza cyane kumva ko burya bwose ubukristu ntabwo ari igitekerezo. Icyo Imana yavuze ntabwo ari amagambo, si ibitekerezo, ahubwo ubuzima bw'abatagatifu turakubwiye nibyo koko nyine bishoboka. Ikindi rero Imana yacu ntabwo ibi turi kure cyane, ibi byo kuganira na roho zo mu purigatori no kuganira na Bikira Mariya no kuganira na Yezu no kuganira n'abatagatifu Mama Tereza yabagamo, ni ikimenyetso kinini kigaragaza ko burya iyo umuntu yihaye Imana kandi akayiha nta kintu asize inyuma, ko Imana nayo nyine ibyayo ibye ibyinjiramo ikabyikorera. Nanone ntabwo bose bazagira experience nk'izi za Mama Teresa Kamugisha, kuko uburyo hari abo Imana yitorera ikabaha impano zidasanzwe, ariko ntabwo bizibahaye kugira ngo bibagushe mu kwikunda. Oya, impano zose Imana zitanga ari ubutumwa itanze. Bango, niyo mpamvu n'ubu nyine nanjye mba mbisubiramo, kuko mba numva ko Mama Teresa Kamugisha hari umunani yaduhaye, hari umurage yaduhaye tugomba gukomeraho, ubundi tugomba no kuwugeza no ku bandi. Ubwo ubutumwa rero, ubuzima bwe ni ubutumwa butubwira ngo ivanjiri irashoboka kandi
kandi nimusenga mugakomera ku isengesho mugasiba nuko yakundaga gusiba mugakunda abantu mukagira ukwihangana kudasanzwe kuko uzagamba Tereza akaba ukwihangana kuremereye mukagira ukwihangana kudasanzwe ibindi byose Imana izabyikorera. Mama Tereza Kamugisha asa nk'ukurikira nyine Mutagatifu Tereza w'umwana Yezu wamubanjirije muri iyo nzira y'ubutungane, niwe wajyaga avuga ati Imana idukorera byose igendeye no ku bushake bwacu. Imana idukorera byose igendeye no ku bushake bwacu. Wowe tera intambwe imwe, Imana izatera intambwe igihumbi izikugana. Tuvugiye n'abo batagatifu bose rero, ushobora byose nabaha umugisha ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu. Amen.